Impamvu ushenjagurwa ni kugira ibiri kurimwo bibi bibanze bipfe bikuvemo, kuko Yesu yavuze ati akabuti iyo kadapfuye kataboze ngo gapfe ntigashobora kumera ngo kera imbuto nyinshi. Hariho kamere muri wewe igomba gupfa, hariho ubwibone bugomba gupfa, hariho ubwirasi bugomba gupfa, hariho bya bindi wa mujinya ugomba gupfa. Muri kureba Mose yari afite umujinya ukomeye, haleluya, ariko ntabyo yarazi. Yabibonye asohotse agiye kureba Abaheburayo, asanga Umunyegiputa ari gumerera nabi Umuheburayo, umujinya uhita urazamuka ahita aramwica. Haleluya, yabaye messed up Mose. Imana ikimwohereza kuragira intama imyaka 40 kugira ngo umujinya ubanze ushire uvemo, ubanze ugende. Haleluya, Yesu ashimwe.